urakoze cyane. Nitwa Israel Mbonyi Cyambu. Bakaba banyita Israel Mbonyi. Ndashimira Imana kuba hano kandi nshimira abateguye iki gikorwa. Imana ibahe umugisha cyane. Ndi hano kugira ngo nsobanure gahunda y'umushinga afite ndetse no kubwira abakunzi banjye uburyo bashobora kunshyigikira. Umushinga wanjye wari ujyanye na gahunda yo kugura equipment, musical equipment. Izo equipment rero zikaba zizafasha mu gukomeza gukora umuziki wanjye, gukomeza kuvuga ubutumwa mu buryo bwagutse atari muri Kigali gusa. Naje kugerageza gutohoza nsanga ahantu hagendera amafaranga menshi cyangwa ubushobozi bwinshi mu bikorwa byose nkora ni mu byuma byo gucuranga. Ndavuga rero ni byiza ko menyesha abakunzi banjye icyo kintu kugira ngo banshyigikire tubashe kugura ibyo bikoresho. Si njye njyenyine gusa, bizafasha mu kuzamura izindi mpano zitandukanye z'abakozi b'Imana bakiri bato bifuza kuzamuka, ndetse bidufashe no kujya dutarama mu buryo butworoheye bitadukostinze ubushobozi bwinshi. Kandi tutataramiye muri Kigali, twifuza kuzenguruka igihugu cyose tujyana ubutumwa mu buryo butworoheye. Iyo niyo gahunda y'umushinga wanjye nifite. Kunshyigikira rero ni ugukanda, ni ugukoresha telefone. Ni akanyenyeri 544 akanyenyeri 600 akanyenyeri 600. Warangiza urwego ukabona amazina yanjye ukanshyigikira mu buryo bwose wifuza. Hanyuma abifuza kudutora kuri website ni www.valwallet.com, bagakurikiza amabwiriza ubundi bakadutora. God bless you. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Annette Murava, nkaba ndi umuramyi. Ndashima Imana ko itumye ndi hano na bagenzi banjye. Ndashimira na Rwanda Gospel Stars Live ababiteguye. Imana ibahe umugisha. Umushinga rero mfite ni uri mu rurimi rw'Icyongereza, ariko ndaza kugerageza no gushyira mu Kinyarwanda. Uvuga Gathering Up the Broken Pieces Ministry. Ngenekereje ni nko kugarurira ibyiringiro by'ubuzima abafite imitima ishenjaguwe, nimba ariko nabyita. Impamvu natekereje uwo mushinga cyangwa se ko turi kubyita imishinga, ariko mbivuga, ariko ni ikintu kindimo, ni ikintu cyambayemo kuva nk'imyaka wenda nk'ine itambutse, bitewe n'uko nabonye ko hari abantu basa nk'ababayeho bafite ibikomere mu buzima bagendana. Rimwe na rimwe bafite uburyo bibagoye kuba basharinga ubwo buzima babayemo. Hari ibintu bisikamirwa harimo nk'impano zabo. So nashimye rero kubihuza n'impano mfite. Mu busanzwe nsanzwe nigisha abaririmbyi. So natekerezaga rero kugira ahantu nazajya mbahuriza abo ngabo bafite iyo mitima, akaba ariyo komite, ariko nkabifatanya no gufasha kureba impano ziri muri abo bantu, cyane cyane iyo kuririmba kuko ariyo mfite kandi njya nigisha. Ariko harimo no kubaganiriza, harimo no kubabwiriza ijambo ry'Imana bakayigarurirwa nyine ibyiringiro by'ubuzima. Niko nari nabitekereje. Kunshyigikira rero ni akanyenyeri 544 akanyenyeri 600 akanyenyeri 15 urwego ugakomeza. Iyo 15 ni wo mubare bari kuntoreraho. Hanyuma kuri website ni www.valwallet.com. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Amazina yanjye ni Uwitonze Clementine, izina ry'ubuhanzi ni Tonzi. Nkaba nishimiye kuba hano. Nkaba ntangira nshimira Rwanda Gospel Stars Live yagize uruhare muri bino bihe bitoroheshye bya COVID-19, kuba batekereza ku bahanzi bari imindirimbo zihimbaza Imana, akaba baba barateguye igikorwa cyiza aho bazadufasha gukora ibitaramo bizaca ku mateleviziyo. Ndetse n'ikindi kintu cyadushimishije ni amaproje agiye atandukanye y'abahanzi kugira ngo abakunzi bacu aho muri hose mubashe kudushyigikira. Proje yanjye rero muri iki gikorwa yitwa Toza Ibyiza New Generation. Nk'umukristu, nk'umuntu wizera Imana, ijambo ry'Imana ni ukuri. Hari icyanditswe kiri mu Migani 22:26 bavuga ngo menyereza umwana, toza umwana ngo inzira akwiye kunyuramo azarinda asaza ngo atarayivamo.
akenshi turareba ahantu isi iri kugana hari ama content menshi hari ibintu bitandukanye turi gutera imbere ariko ugasanga ibigenewe abana ugasanga hanini dusa nk'abahawo twabibagiwe ugasanga abana ku myaka yabo ugasanga ibintu bareba ni ibintu bitajyanye n'imyaka yabo muri projet rato z'ibyiza ni generation iri muri NGO Imana yakize ku mutima birashoboka dufatanyije ni imwe muri gahunda izakora urugo rw'abana ku mbuga nkoranyambaga aho tuzakora indirimbo zabo zirimo ubutumwa bw'abana ibyigisho by'abana ama competition agamije mu guhugura abana kuba mu muryango mugari kuba mu muryango w'abana b'Imana ariko bihereye kuri cya giti kigororwa kikiri gito kandi hari n'umugani uvuga ngo uburere buruta ubuvuke twese dushobora kuvuka ariko nta burere nubundi ugasanga muri societe ni ikibazo rero babana nk'umuhanzi numva nagira uruhare mu kugira ngo hamwe n'ibihangano dukora ariko dushyire imbaraga no kubana bagitangira bakizamuka mu miryango itandukanye nitumana abana y'imyaka 5-6 bari kuririmba ibishego nitumana abana bari kureba amafilimi ari kubahindura mu myitwarire cyane cyane ko mu Rwanda ama content y'abana ni hafi ya ntayo nayo hanze usanga abana ndabaho urugero nk'abanjye ubusanga nayo hanze bareba usanga bari kwimita imico y'ahandi ugasanga nayo makatuni wanagerageza kwicara ngo urebe ugasanga harimo bari gukura baba nk'udupupi kwigana abozo za Sofia n'ibindi bintu bitandukanye tukumva rero abana babashije kugira indirimbo zabo z'amahiti ariko harimo message nziza harimo ahantu mu byashobora kuvuga ngo nasize ikintu umwana ashobora kureba kuko ibyo tureba ibyo twumva nibyo ahanini bitugira nkumva rero nge nzita cyane kubana kubakorera ama content abafasha mu mikurire yabo biciye muri tozo ibyiza new generation uwo mushinga wanjye rero kuwushyigikira muri iki gikorwa na akanyenyeri 544 akanyenyeri 300 akanyenyeri 10 ugashyiraho urwego ugagenda ukurikiza amabwiriza ukagira ntwara amafaranga aho rero hari amafaranga niho ugenda uhitamo bitewe nuko wifite inshuro ushaka ni campaign izamara amezi 3 rero ndabashishikariza kugira ngo ayo mafaranga niyo azadufasha gushyira mu bikorwa izi gahunda hanyuma kuri website ni www.valwallet.com naho ukagenda ukurikiza amabwiriza Imana ibahe umugisha turizera yuko hamwe namwe birashoboka dufatanyije.